Ni ku munsi waje ku cyumweru ku isaha isa 8 n'igice nibwo mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu santere izwi nke ya Gasanze habereye agisida ikomeye cyane yakozwe n'imodokari ya hoho aho yari ifite ibirango RAE 790P igahita itana umuturage umwe abandi 10 bose bakaba bari mu bitaro kuri ngo bakaba bari kwitabwaho. Aya makuru yagarutsweho na bamwe mu baturage babonye uko iyi mpanuka yagenze batangarije BTN TV ko izi modokari atari ubwa mbere zikoreye agisida muri uyu muhanda aho basaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora izi modokari bakaba bazigenera amasaha yo kugenda muri uyu muhanda cyangwa zikaba zacibwa muri uyu muhanda wa Nduba ngo dore kunyerera akaba ari n'ubu bitaka twabwiye tugerwa ku mashuri iza ari umushoferi arwana nayo amaze kurwana nayo ageze hano abantu nta kundi byagenda ko kugenda yekamiza hano ku muhanda kwa ngo itaza kumara abantu benshi ku muhanda pfiriye bagera muri barindwi izi modoka rero abantu benshi bazitwara ubona ko ari nk'abantu babanywe ibiyobyabwenge kuko zituruka ruguru bakabashe kuba bazikontoreye kuko imodoka iba ya gatatu muri uyu muhanda imaze abantu ni nayo ikoze impanuka y'indengakamera ahangaha hano habaye impanuka y'ibimodoka byaho kandi bihora bihaba bashize kisha abanyeshuri bagaje yishe batatu urabona uko bimeze mbese izi modoka n'uyu muhanda hari ikibazo simenye izi modoka uko zimeze kuko zihora zigira impanuka bakwiye kuturebera bakareba rwose ikibazo kiri muri izi modoka cyangwa se bakazishakira niba zizajya zikora nijoro niba zakora isaha sita y'ijoro zikageza ryari ziteye ikibazo bakwiye rero kudufasha rwose bakabirebaho icyakorwa bishobotse bazishakira amasaha y'ijoro wenda niba kuzica byo bidashoboka bakaziha amasaha y'ijoro wenda guhera saa sita kugera saa kumi ariko amanywa bakayareka ntabwo zagakoze kuko sinzi imihanda ziberanye nayo bakaroye inyigo yazo kuko wenda aho bazikoze muri ayo mahanga wenda bafite imihanda ifite uko imeze bakareba n'ibyo zipakira bijyanye n'uko ziteye bakabikorera inyigo bakarora icyifuzo ni uko barengera ubuzima bw'abantu bakareba uburyo zavaho cyangwa bakaziha amasaha abantu badahari izi modokari nini z'amahoho zitwara itaka ntibazica mu muhanda kuko n'umuhanda w'itaka ukunda kunyerera bazica rwose bakira mu modoka ntoya bazica n'ubundi zizamara abantu rwose zizamara abaturage kuko hano zibura feri zabura feri zigahita zihitana abantu zigahita zinjira mu nzu z'abantu uyu muhanda kuba ari uw'abanyeshuri bakagombye gushyiramo imodoka ntoya zigerereye niba zishyiramo izikamyo zijya gutwara umucanga kuko ubwazo imodoka ubwazo iyo zitwaye itaka ziba zinaniwe kumanuka ahangaha ziba zinaniwe cyane ukoresha kose umuhanda bawukorera ubuvugizi uyu muhanda ugakorwa bakawushyiramo kaburimbo niba bashaka gushyiramo izo modoka bakazishyiramo kandi bagashyiramo dodani zikagira n'amasaha zigomba kugenderaho twamanukaga tugeze hariya mu ikoni imodoka irimo kumanuka noneho njye nazamukaga nibwo yari ikimara gucika feri njyewe nari mpetse umugore tukibisikana mpita manura ikirahure ndyama kuri moto ndavuga ati mana ndengera ndepasa ikindi pasa nibwo isi ikubita imodoka ya rava yari irimo kumanuka ni dipine iyingiyi ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuvugizi ushinzwe ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda polisi Irene Grenet ntibyadukundira ibi byaduteye guhita tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nduba adutangariza ko iki kibazo bakimenyejo ariko ngo kugeza kuri iyi nshuro wari umuntu umwe witabye Imana abandi 10 bose bakiri kwitabwaho n'ibitaro abakomeshije kuri iyo mpanuka bari kwa muganga bajyanywe kwa muganga ahantu hatandukanye ejo hapfuye umwe abandi 10 nibo bari mu bitaro twabihanganisha ubwo impanuka yabaye ejo aho yatwaye abantu bafite ababa bari mu bitaro bihangane kandi bakomere njye ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda mu karere ka Gasabo mu murenge wa ni ikibazo abaturage batuye mu mudugudu wa Gatebe akagari ka Kayonza umurenge wa Mukarange bavuga ko bamaranye iminsi kuko akarere kakoze imihanda kabizeza ko izashyirwamo garaviye ikanatsindagirwa kugira ngo imigenderanire yorohe no mu bihe by'imvura gusa kugeza ubu akarere ntacyo kakoze aho abaturage bahera basaba ko bafashwa bagakorerwa imihanda ngo kuko kuyikoresha bitaboroheye dore ko nta kinyabiziga gishobora kuhagera imvura yaguye wakozwe na karere maze gukata kuyikatamo gutya urayikata uhera kuyikata gusa
ahantu ubona hajya hakorerwa amasuku ni imiganda tujyana nazo rugori nazo n'amazi yose amanuka mu mujyi wose aca amahanga akarda utwara ku mutwe ugashyika ku muhanda hariya ukabona kubishyiraho akarere turagasaba ko kadufashije kadukorera rigori kakayobora aya mazi karangiza kagadutsindagirira uyu muhanda nibura wenda tukajya tubasha gucamo n'akagare nako kamoto cyane n'abafite n'imodoka urumva tugahita dutangira n'abafite ibyo bakoresha ibikoresho babasha kubimena mu buryo bworoshye ariko ubu ngubu nk'umuntu ukeneye kumena ibikoresho igihe cy'imvura bawusuka ku muhanda bakawutundisha umutwe no kubungabunga n'aya mihanda yakaswe kugira ngo icibwe amarigori kugira ngo y'amazi adakomeza gusenya n'imihanda yakaswe kuko urabona ikibazo cy'imvura imvura tugejeje muri season y'imvura batabashije kubikurikirana wenda twese dufatakanyije wenda n'imiganda nk'abaturage mu by'ukuri yakongera ikangirika ugasanga twaruhibuze cyangwa akarere karuhibuze mu kumenya byinshi ku cyateye iki kibazo cyo kudatunganya imihanda nk'uko akarere kari kabibasezeranyije ndetse n'icyakorwa kugira ngo iki kibazo gikemuke ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco yemeje ko iki kibazo gihari ngo gusa icyateye idinda ryo kwihutisha itunganywa ry'imihanda ngo n'indi mihanda yari gukorwa hirya no hino muri aka karere ka Kayonza asaba abaturage kwihangana ngo kuko ikorwa ry'imihanda riri gushakirwa ingengo y'imari nayo ikazakurikiraho gahunda rero y'ubwikorezi nk'uko yari iteganijwe muri iyi gahunda ya leta y'imyaka irindwi bavuga yuko hari imihanda yakozwe y'igitaka bitatamaka igera ku birometero 293 hari imihanda buri mwaka nk'iyo dufite muri VUP iza igikorwa ibyo bita expanded public works ikorwa mu n'abaturage tuvugura iyo mihanda ijya mu byaro icyo twavuga rero ntabwo iyi gahunda yigeze ihagarara ahubwo nanone bijyana n'ingengo y'imari ibimaze gukorwa irahari kandi abaturage baranabyishimira ahubwo no gukomeza kureba uko ingengo y'imari ikomeza kuboneka kugira ngo nahasigaye naho iki kibazo cy'imihanda idatunganyije kikaba gikomeje gukoma mu nkokora ibikorwa by'ubwikorezi dore ko n'abari kuhubaka iyo imvura yaguye ibikoresho bizana ku mutwe kuko nta kinyabiziga cyahagera icyo babona nko gusubira inyuma mu iterambere Frigence Mubasha Nkwaya mu murenge wa Mukarange mu karere ka Kayonza mu mudugudu wa Gatebe ku bwa BTN TV uyu mugabo atuye mu kagari ka Kibugara mu murenge wa Kanjongo avuga ko ikorwa ry'uyu muhanda ryatumye inzu yigwa cyakora ngo yagerageje kubibwira ubuyobozi ntibagira icyo bamufasha umuhanda wanteje ibiza n'isaha n'ubu nta none wabo ndabikira ubwa mbere bari gutsindagira umuhanda baratsindagiye bigezeho inzu yanjye igira ibikomerera imera nk'icitse amavi baragenda bagarutse baje gutsindagira bari gushyiramo ratarite inzu iragwa nari ndi Kigali nagiye gushakisha imibereho barampamagaye ati ya nzu yawe yaguye kubera impamvu z'umuhanda ati tereka nzishakisha itike nzi ndaza kubera ngeze hano mu rugo kubera nta bushobozi nari ifite bwo guhita nisanurira nagannye banki njya kwaka kredi y'5,500 inzu ndisanurira ngerageza nabimenyesheje akagari bimenyesha umurenge mbere nyinyesha n'akarere aho byagezeho nandikira meya ishuri ebyiri n'amafoto nawe yari afite no mu karere arimo ngeze ku karere ku ishuri ya kabiri barambwira ngo umuntu ushinzwe umuhanda ngo azaza ngo kureba aho hantu mpita asubira ku karere nasubiye ku karere ishuri ya kabiri ngeze ku karere barambwira ati ongera wandikire meya noneho urebe ko icyo bazagusubiza ibarwanda yandika ya kabiri ngo meya arambwira ati genda ibyanyu tugiye kuzabyigaho ndategereza n'iyi saha nta kintu baransubiza kandi urabona ko amazi igihe cyose iyo imvura iguye aramanuka akaza hano agasenya urabona ukuntu bimeze ukuntu bigaragara ubwo njyewe naravuze ati nimba wenda se nibakuraho runo rugarika barunkureho cyangwa bubake urukuta rugaragara ruzamuka rujye hejuru rutangira amazi umuntu niwo mwaye amafaranga nasanuye nta n'umwe wigeze yasubiza n'ubu wajya kubona ukabona banki inteye hano yasabye icyangombwa cy'iyo sambu yanjye cy'ubutaka cy'inzu ndakibaha kuko yari yaguye kino gihanda cy'iyo haruguru icyo hepfo nticyagwa icyangombwa ubu kiri muri banki ndi kurwana no kwishyura
kandi nta bushobozi ifite nta n'uwigeze asanurira habe n'umurenge ngo uraza uravuga ngo unibuze nguze kumfasha n'akantu na gato habe n'umuganda. Jean Claude akaba asaba ko yasanurirwa cyangwa akimurwa kuko atagize igikorwa inzu yazamugwaho kubera amazi menshi aturuka muri uyu muhanda. Icyifuzo cyanjye rero nuko njyewe bibaye ngombwa bahankura cyangwa bitihise bakansanurira ngira ngo wabibonye no ku mafoto nkabona n'ubwishyu bwe ngwate nkagombora icyangombwa cyane. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Mayaze Joseph Desire avuga ko ubwo bamenye ikibazo bagiye kugikurikirana cyakora ngo bazabanza bamusure. Ibyo nabyo yamugane ubwo tumenye izina nabyo turagerageza tumusure turebe nakatwaga tubafite zahariya umuntu akabona akeneye gusanura agasenya akabyitirira umuhanda akongera kwiyubakira kugira ngo adashaka gushaka icyangombwa kura muhanda twagiye tugira ibibazo nk'ibyo ngibyo nabyo ubwo no kureba ikibazo nawe cye afite kugira ngo tumutudebe ikibazo uko kimeze hafatwe umwanzuro ukwiye kuri ubwo busabe bwe. Ubu bisaba nyine ko tugomba kubikurikiranira timu zitandukanye kugira ngo imyanzuro dufata ibe imyanzuro iriyo iriyo objectif itagendeye ku marangamutima y'abaturage bifuza cyangwa se ko ntabwo tuba turanga kugira ngo tubabangamire. Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke.